Ndi Papa Sava. Amasaha ariko aradusize. Amasaha aradusize. Ese uri kwirukanswa n'iki wundi? Uri kwirukanswa n'iki? Ubu sinabyutse, ntubibona nyine byarangiye. Chérie, ubu sinabyutse, ntiwabibonye, ntibyarangiye gusa turetse kujya Ntabwo kure. byarangiye ariko. Byarangiye ariko. Ubu ni icyo kweri wari wampamagariye kweri? So ntabwo njye nka chéri wawe, sibyo? Simfite uburenganzira bwo guhamagara ngo mbwire icyo nshaka kubwira? Uburenganzira. Okay. Vuga. Uburenganzira burabufite bwo kumpamagara, ariko urabizi no, twari dusanzwe duhurira mu rugo, nta kintu byari bitwaye. Urapanze, uricaye, urambwiye uti ngwino hari ikintu ushaka kukubwira, paka bitume turinda kuza kuryama. Mwese mu rugo nta ikintu hari hatwaye? Nese ntabwo ugomba guhindura ahantu ho guhurira? Ntabwo ari ikibazo cyo kuhahindura. Condition wantwayemo, amafaranga dupfushije ubusa, ibiki byose, none tugeze ahangaha ngo ni imodokari. Amafaranga dupfushije ubusa? Kuba njye nawe twari turi kumwe, ibyo bintu byapfuye ubusa? Eh? Kuva ryari umbwira yuko njye nawe twahuye ibintu biba byapfuye ubusa, ngo amafaranga yapfuye ubusa, ibyo? Ese nta yindi nzira byari gucamo utarinze kumbwira ngo tuze ahangaha? Listen. Yes. Babe, mfite uburenganzira, kereka nimba ndubunyambuye, Oya. bwo kuguhamagara amasaha nshakiye, kugusaba ko twahura aho nshakiye njye natekereje. Ngira ngo uri kumva impamvu babigize big deal. Byabaye big deal. Kuba natekereje kuza No. ahangaha nkakubwira ko nkeneye imodoka yanjye, no ahantu hose nabikubwira. Kuba ahubwo wahisemo kuza ahangaha kugira ngo ntimuke amashugu, ubundi tuvuge iby'imodokari. So reka nkwereke kujya tubyoroshye. Tegure uze usange yaradufate breakfast, tubiganireho. Ese kuki usigaye ukemura ibibazo gutyo? Kuki usigaye ukemura ibibazo gutyo? Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo Ntabwo ubikemuye, usigaye ubihunga. Oya. Ugashaka kunyereka ko ndi umunyamakosa. Ntabwo ari ukubihunga, niko ndi. Wowe ubwawe ntabwo imodoka yinyemereye. Ntabwo wayinyemereye. Chérie, waje tukajya gufata breakfast tukabivugaho. Nyine ntabwo wayinyemereye. Waje tukagenda tukajya kubiganira. Yego, iyo breakfast ndayifata. Ntabwo wabinyemereye. Waje tukajya kubivuganaho. Sha, ntabwo nkeneye guhangana nawe, ntarebe. Ariko si uguhangana ntukajya urakara. Nyine ntabwo wayinyemereye. Chérie, ngwino duhurire muri salon tubivugane. So wanze kunsubiza? Ngwino tujye kubivuganaho. Mwabashaka guhemana gusa, nta kindi. Ubwawe urifashe unyemereye imodoka, nutangiye kungora. Yes boss. Ushaka karamubwira kabisa, ibintu ntabwo kabisa yari imikorere rwose. Cyabuze iki se kweli? Ntabuze iki se, ahubwo hari iki? Eh, kuko habuze iki se ngo hari ni iki se kibuze hano? Nahise gusa turi nakubwiye, ntabwo wabyumvise. None se mva, njyewe nari ndi mu gihugu ka omelette gukorera hano, wavuze ko ari nature cyangwa se ngukorere omelette, burasa ngo omelette wera. Oh, ariko biradufashe omelette n'ibitunguru byinshi, si byo ujya ukunda? N'inyama n'iki ka special, noneho nyuma ukaza gukubita na ka sauce marigashe cyangwa se ukakabanza. Reka rero ushaka mubwira tuntu. Erega nk'umuntu waraye muri kiriya gikorwa kimeze kuriya, Tubwire ko mubwire. ukeneye buriya na plat principal, plat consist ifatika, ukabanza ugafata na potage, potage de légumes, potage mushroom sauce, byose ugacakira ukakubita mu mubiri. Urabyumva utaho kumbwira? Hari ikindi wongeraho kuri ibyo umbwiye? Ikindi mva ntacyo tudafite, kandi keretse wowe hari wowe niba hari icyo wumva nagukorera kindi, kuko jyewe bo ufashe entrée, hanyuma ugafata iyo plat consistant, hakaza ka dessert, zo ama fruits, bityo uba wubatse umubiri. Nguhamagara ukanyitaba, nakubwiye ko unkorera iki? Omelette. Hato nakubwiye omelette cyangwa nakubwiye boyiro? Ariko si boyiro nayo byo ni ibintu nabyo ugomba gufata, byo nabyo ko bihari se, ikibazo ni iki? Urumva cyangwa? Mfite boyiro y'ihene, mfite boyiro y'inka, mfite boyiro y'imva. Urara ukuntu. Kuku byose birahari. Mbona wishima mu ruhara buri gihe, nkagira ngo ni ikindi, ariko ushobora kuba ufite ikibazo mu bwonko. Ahubwo Nakubwiye ngo nkura boyiro, siko nakubwiye? Rwose. Irahari, ntayihari? Irahari. Nawe se wampaye boyiro, ikindi kibazo ufite ni iki? Ibyo ngibyo ni byo byoroshye. Oh, nanze. Buriya consistency, supu de malgache, bureti spécialité. Hatu hatungi ntumbwiye ko hatu ni iki koko mukabyara? Naje, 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 mba naje. Nese uraza ugendesha umunwa? Ibintu byose no gutwaza gakeya. Nabanje gutinda hariya kuri table, hariya hari agatabule kaba kari hariya tubanza kudepozaho ibintu neza kugira ngo tubanze noneho tubizane kimwe ku kindi. Ese Hatu, ndaza kugirana nawe ikibazo kabisa. Bon appétit. Ndaza kugirana nawe ikibazo. Nakubwiye ngo nkorera ntuzayoroshye, siko bimeze? Mani. Ndetse igufa. Iyo ni haba harimo icyo bita osobiko. Osobiko kinjira mu mubiri musokoroka cyangwa we. Bo. Osobiko wowe iki? Harakunyu hafi. Munyu, ah, ibyo biroroshye n'izo mba nzifite rwose cyane. Pardon, agapiripiri harya wayumvise? Ariko se wowe, nk'abantu bataza kurya boyiro, abantu bataza kurya za jigodo shemeza Igitigu, bataza kurya budege, amafaranga bazayarira he? Fata agacupa ndakishyura. Siwumva si bo? Buriya rero wavugaga menshi. Si, we noneho yikubita iryinyo wumva. Uzi ukuntu yaga, urabona ko ufite ikintu cy'urugimbu hano hejuru. Iyi ni imbavu. Imba? Imbavu, iyo ni imbavu, urubavu noneho Ese ubwo narwo bivuze ruba mu rufite Kinyarwanda, umusuku. Imbavu. Reka tuba dufite terme technique, wajya kuba uri umukwizirwa ngo imbavu, ngo n'inyama, ngo z'imbavu. Mbavu. Ubwo icyaro kikitwa? Iyi nyine rero haba hariho sobiko ya amajari, sobiko. Musokora cyangwa urimo uramusokora? Gira umwana agiye kuza nawe uhita umuti agitunguka uhita umuzanira nawe. Thank you very Ariko much. nkumva harimo Welcome. And you? akantu kameze nk'urusenda se, numva ngo ni urusenda cyangwa akandi karungo kameze ukuntu. Oya, mpuzane se, mpuzane se agasenda. Ndi kumva mu rusenda, nkumva urundi rutari rwo. Oya, ibyo hari ibirungo tuba twakoresheje nyine biba birimo nk'utuntu, urugero ufashe nk'icyayi ugashyiramo tangawizi, hazamo akantu k'agasenda. Ni ibirungo, ntabwo wapfa keretse nshyize ikibaho hariya nkakwigisha. Ndatongera ateka. Bwo uri kwiyumva ariko? Ndi kumva icyo bita gu. Thank you very much, welcome. And you? Nasoma, by the way, narize musa. Umujya zawe amato. Nta nubwo wandindira, nta nubwo wandindira. Akuzanira nawe, akuzanira. Ushobora kuzana nanze ko byaga kaza guhora utaragira, ntabwo se wagira ngo Okay. Mwihangane, nari natinze hariya kuri table. Tuba dufite agatabule de service hariya tubanza kudepozaho kugira ngo tubanze dushyire ikintu mu mwanya wacyo. Wabonye digidi, ubundi abandi baseriveri bamanura ibintu ngo pa. Reka, ukumanura budege ugaterekaho mu ugasunika, icyo cy'umukiriya bigomba guhabwa icyubahiro. Ah, appetite good. Ubukore n'agaciro. Ntabwo ibyo nshaka. Bon appétit. Bon appétit. Merci. Uzi ko ndeba gutyo nyine, ndabarya, ndaza kubarya. Uretse kunca appétit wariye. Ese ubu ngubu ngukoze? Njye ndaza kurya tubanje kuvugana. Ese wariye bidahora? Nyine ndaza kubarya, ariko tubanze tuvugane. Ese ugomba ibyo nakubwiraga nakomeje? Ute? Ibyo nakubwiraga, ko mbona ushaka kumera nk'aho wabyishe amatwi, utari kubyumva. Banza urye. Ibi biryo nabiguze, birye. Numara kubirya nanjye mare kurya, gutega amatwi. Umva rero, ndabona udashaka kurya. OK, basi ndarya. Ah, byihorere, byihorere. Tugiye gufata umwanya wo kuvuga nk'uko wabizi, ariko mu bintu mbwira wiyaranje, ntumbwire ibintu nashaka kumva. Mvuze ngo iki? Ese mu bintu nkubwira, tuvuye mu cyumba nta kintu nkubwiye? Yaranje, uhindure ibintu wambwiye. Mbihindurire iki se kandi? Mbwira, ariko ntumbwire ibintu nashaka kumva. OK, ngaho mbwira icyo ushaka kumva basi, tworoshye ibi. Ntabwo njya ngira ibintu intambara. Mbwira noneho, ibyo ushaka kumva ni ibihe? Ese chérie, kuki utareka ngo ibintu uri kumbwira umpe umwanya wo kubidigera no kubitekereza? Reka tureke guca ku ruhande. Wowe ubwawe uriya modoka arayinyemereye. Ese kuki ndi kubikubwira nabigarura ukongera ugashaka guca hirya no hino? Narayikwemereye. Warayemeye. Ariko nanjye ntuza umpe n'umwanya wo guhumeka no guteguza ubwonko uburyo njye kuguha contact. None se ndi kubikwibutsa ugashaka guca hirya, ukamera nk'aho ari ubwa mbere kubinyibutsa mbivuze. Nabyibagiwe, si we nayiguriye. Kubinyibutsa nkaho nabyibagiwe. Okay. Umeze nkaho ni ukuvuga ngo bigeze noneho ufata mu gakanu, zana contact, zana contact n'imodoka hari icyo tuza. Ubundi se ugira na permis cyangwa ubwo kuba wageze ngo uko sinkaza ufite provisoire, watuje ko imodoka ihari uzayitwara. Ese usigaye uteretana n'abantu bangahe? Ngo? Usigaye uteretana n'abantu bangahe? Usigaye wita ku bantu bangahe, like ubaha umwanya wawe, ukabitaho, ukamenya ibyabo byose, bangahe? Kumbajije icyo kibazo ukomeje se? Oya, banza unsubize, banza. Nanjye Unsubize. nsubize. Nyine ni Umbajije icyo bangahe? kibazo ukomeje. Banza umbwire ni bangahe. Oya, ni bangahe? Nimba uvuze ngo ni njye njyenyine, ntabwo ari wampaye amafaranga yo kujya gukora provisoire? Ni yego. Nese majije kuyibona, ntabwo ari wampaye yo gukorera permis? Ni yego. Nese kuwa kane nari nagiye gukora iki? Sinagiye gukora permis? Mvuye sinakubwiye ko nayibonye? Oya, njye mbwira nimba hari undi mugore wenda usigaye amenya amakuru ye atari Umugore ntawe. None kubera icyo uri kumwe ngo ntawe ndabona? Ariko nanjye rero nyine umwanya wo kwicara nkabitekerezaho neza. Ahakubye nyamara be urashaka kwigira nk'abandi batipe. Oya, kwigira nk'abandi batipe gute se? Unyeme urambwiye. No, banza unyumve, nakumvishe. Urambwiye kora iki, ndagikoze. Yego. Nkoze ibizami byose, ndabitsinze. Kubera iki? Hari icyo wambwiye ndi guharanira. Mu nyungu zande? Wanyemereye imodoka. Gukora ibizami mu nyungu zande no kubona permis mu nyungu zande? Mu nyungu zo kugira ngo ngere ku cyo wanyemereye, ku modoka wanyemereye. Ndabyumva. Ntabwo zari izindi nyungu. Njyewe inyungu, impamvu biriya bizami byose nabyirukansemo, zari inyungu zo kugira ngo mbone imodoka chéri wanjye yanyemereye. Nkoze ibizami byose, ndabitsinze, wanyemereye imodoka. And then maje kubitsinda, ndabikugejejeho, uri gushaka kuncisha hirya no hino. So Niba wibuka neza, ijambo ryabanje kuvuga ngo ko ntakisubiye mu mufuka, sinari nyifite mu ntoki, sinari nyifite mu ntoki. Ikintu cyatumye ko ntakinyisubiza mu mufuka, kikaba gitumye aka kanya nyikomeza kuganira nabi bintu, urakibuka? Waba uri kugitekereza se? Nta na kimwe niyo gutekereza, ngiye gutekereza kontake gusa, nta kindi. Ko ntacyo gusa. Donc nguyu imodokari, uyijyemo, uyatse vuru, uyitware, wirirwe uyigendamo cyangwa wanantwayemo, nurangiza ugende uyiparike iwawe mu gipangu. Sikoze icyo ushaka kumbwira se? Ubwo ngiye mu mushinga, natekereje iyi modokari kuyiguha nk'akadono, ari kuguha nk'umuntu mvuga nti mushimiye urukundo ampaye, urukundo ruzira uburyarya, urukundo rwa burundu rwo kubana nanjye. Kibanza ucyumve ibyo. Ngeze ku gihe cyo kuba mugiye kuguha kontake, ntungurwa n'ijambo rikomeye wambwiye, ushobora kuba waratekereje cyangwa utatekereje, ryo kumbwira ngo nabivuyemo iby'urukundo. Ntabwo navuze iby'urukundo ariko. Wavuze iki? Okay, kancaca kurangize nako. No, niba utavuze iby'urukundo, hari irindi jambo wambwiye ry'urucantege, sibyo se? Ntumbwire uti ntegereza imyaka 2, 3, ntumbwire uti ngewe nta mwanya mfite wo gukundana nawe. Uramagitse, uraneruye, ungize nk'urubuto ruri kureremba hejuru ku giti, umuntu utorotse nahanuka nkitimbura hasi nkavuga ngashwanyuka. Nindangiza noneho njya mfata ibyanjye mbigukungazeho, ngere mbiguha. Ako reka nkubwire Nta rero. kintu umbwira none, reka nanakubwiza Oya, ukuri. nyine oya, ndakumvisha nanjye nyumva, sibyo? Nimba koko uri kuvuga ngo abantu rega bakundana umwe bagomba, tuba tugomba kumvikana, sibyo? Aha. Reka wambwiye nanjye reka nkubwire, sibyo? Ndakumva rwose. Njyewe kuba warambwiye ngo tugomba kubana, nkaba nakubwiye ngo ubu nyine ndumva byamvuyemo bitakinshishikaje, si bivuze ko mu gitondo bitari bungarukemo, sibyo? Ngo ntibivuze ko Uretse ubanza unyumve be, banza unyumve. Sawa, ndakumva. Okay, nimba ushaka Ah, no, ndakumva, ndakumva. Sawa rero, ngaho reka ndangize. Yego. Unyemereye imodoka, ndayemeye, sibyo? Umva, nanabiguhatirije nawe utabimatirije, wisuzana ikintu cyo kubana. Urumva ubaye nk'aho ushaka kungura cyangwa ikindi kintu, cyangwa kumera nk'aho nawe hari ikindi kintu wanonyegeje, ukavuga ati iriya modoka yanjye ntiyagenderaho, reka wenda ndeke mbane nawe. Njyewe nabyemeye nyine ko ari uwa mwanya wo kuvuga ati reka ndeke kukubabaza n'iki, ariko ndumva ubu ngubu nyine bitakinshishikaje. Ku buryo ugiye kubona- gutwara imodoka hasi akarego? Oya, nta nicyo nyikumvamo none. Nyine se kubera Burya se iki? Reka nkuyikora nkanjye nacyo nawe akaba gushwana, usigara se nishimye. ndabana nawe Burya gute? nkuyikora nacyo akaba ariko usigara nishimye. Nese ubu ndabana na gute nawe udashaka kumpa ijambo nanjye? Okay, komeza umbwire. Ese ubwo urwo rugo Ariko rwawe ariko rumeze ariko gute? iyo ngingo Oya, ntuyibererekere. ntacyo basi. Wowe kubera ko utabonye kontake, nibyo ugiye kugira Nyine icyo anga uvuga kugira. kunyumva. Okay, wari ugiye kumbwira ngo? Sibanze kunyumva se? Oya, ntabwo nabyanze. Okay, wampaye umwanya noneho. Naguhaye rwose. Kuba nakubwira ntibikinshishikaje, buriya kirazira kujya guhatiriza umuntu kubana. Nimba wabimporopoje, wabitekerejeho, nanjye reka noneho byongere bingarukemo bundi bushyashya, noneho mvuga ati wa muntu ndamwakiriye bwa kabiri mu mubiri wanjye, mu buzima bwanjye. Nimba ubwa mbere nagukunze, ariko ubu ngubu nkaba numva kubana nawe bitakinshishikaje cyane, si ukuvuga ko ntashaka gukundana nawe, ndashaka gukomeza gukundana nawe, ariko ibintu byo kubana mu bukwe, urugo, umugore n'umugabo mu nzu imwe, nabaye nkaho mvuga ati reka nongere mbitekerezeho. Ariko iby'imodoka ntabwo byahinduka, ariko kubana byo. None se chérie, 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 wakwihanganye kumva ako kantu ko kunkunda kajemo kunkundura, nkoresha iryo jambo, nanjye akantu ko kuguha iyi modokari ntikangemo, no gufata iyi kontake nabyo ukabyikuramo nk'uko wikuyemo urwo rukundo wavugaga, ibintu bigatangira kuri zeru zeru. Ubundi kuki wumva twahimana? Ntabwo ari uguhimana. Ni uguhimana. No, gereka nkubwire, maze igihe Ubu nkumva. nyine mvuga yego, ujye uvuga yego, nuvuga yego nanjye mvuga Nta yego. mpamvu yawe, kandi unkunda nanjye sinakavuze we ngukunda. None njye nicaye, ibintu byose mvuga yego. Twebwe Yego. twicaye. Yego. Nabivuze haruguru, wowe uricaye ushyira ku ntuza ku mugereka, urambwira uti ibintu byo kubana njye nawe ntabwo ntibirimo. Ariko ibyo ni Ndumva ibintu bitari bibaho. kuza. Uzabaze n'abacuti Ntabwo babo byakagombye bumve, kubaho ni rero. ukuri. Uzabaze n'abacuti babo bubatse ngo azakubwira ko umukobwa babanye ashobora kuba yaramuhakaniye nk'inshuro nk'eshatu cyangwa enye, ako agakomeza akamuguma kandi bakabana. Reka rero nkubwire n'ikintu Weho rwose. urwo rugo rwazamera gute se wica va yego, icyo ubwiye umugore Ntabwo rero yego, icyo ntabwo ubwiye rero umugore yego. ndagatenesi ugomba kujya udunduka dundura, sibyo? Njyewe wambwiye uti chérie, abagabo no badashaka kumvikana wanabimbwiye n'abagore unasuzugura babuze cyane. ubwo Rega ntabwo njyewe, ntabwo ndi umwana. Urumva Ndakubwiye ko udashaka uri kuvuga ngo umwana. Unjongere kandi ibi bintu warabyiharaje, tukavugana ikintu, twamara kukivugana ukagenda ukirakaza, ukibwira Bibaye ngo kangahe nongera se? nkirukanka inyuma. Bibaye Ubushize kangahe? narapfukamye, ndakubwira ngo mbabarira n'ikosa ntakoze. Kandi wari wambabariye, Ibi bintu none urabigaruye. None Ngaho umva usimbabariye. urwo rugo. Reka rero nkubwire. Ubu uravuga ngo wababariye umugore wawe, inzu ukabigarura. Uretse Ubwo urumva gato. twabana gute? Njye Njye niyo mpamvu naragukunze. rega nabisubije No, inyuma. naragukunze, ngukunda urukundo ruzira uburyarya. Ushaka kunyima imodoka Ngukunda wanyemerera. nta kindi kintu na kimwe kinyuze ku ruhande. Ko nagukunda Nkwemerera imodoka imodoka, yanjye. unyemerera urukundo, ubonye koko ntacyo ugiye kwifata mu ntoki. Hashize iminota 2 ubivuze wikinda ngo ngiye ngo urukundo ngo ariko ngo chéri, ngo ngiye nabivuyemo, ngo ntibigutungure, ngo ntibikubabaze, ngo ariko ngo ibintu byo kubana ngo twaba tubishyize ku ruhande, ngo tukabireka. Ariko ikintu ngenzi ko ushakaga ni imodokari. Ndabeshye? Uravugisha ukuri? Yeah. Njya gukundana nawe wari wayinyemereye se? Njyewe nakwemerera imodoka kuko cyari igihe mbona Ahubwo ngomba rumeze kuguha nk'aho kuko mpaye urukundo rwawe urukundo. muri haruguru. Oya, ntabwo ndi ku ruguru. Oya, arimo Njyewe araruguru. narakumenyesha, ariko Ahubwo nta ariko niyo mbwiza ukuri, ariko ukambwira burya nta niyo ndi buguhe, ntayo nguha rwose. Se nimba utari buyime yayinyemerera, gusa uko utazayima Ariko ko nisubiye nk'uko nayisubiye mu rukundo, waretse bikaba Njye ntabwo nisubiye, nakugiriye inama. Baza abacuti bawe bashatse. Ese kuki mbaza abandi? Ay. Kuki wumva ko ngiye ngomba kugendera ku byo abandi Ese bagenderaho? ibintu byose ntibiba bisa. Ngo bigize gute? Ntabwo rero ibi biri bukunde, ntabwo biri bukunde. Kwemerera ibintu Urumva? umuntu yaza ukabihakana. Hari ibintu bitatu ufitemo akadefo. Wenda ndaza ugashaka kuntega, urumva, ngo ngushe mu kamashu ubone uko nkuraho ikintu. Ibyo bintu urabigira, ibyo bintu urabigira. Njyewe n'andi makuru mfite, uretse ko ibi bintu byakwitwa nk'aho ari ubusutwa, mfite amakuru. Ujya kwitaba byagenze gute kuri telefone mu masaha saa 5:30, saa 6? Ntugire ngo nari nsinziye, ntabwo nari nsinziye. Wihengetse utangira gutayipinga kuri telefone, uracata, nakurebaga. Njyewe? Wowe urangije urabyuka, wigirisha muri douche, ufungura amazi, ariko ikintu cyari kiri wavugaga ntabwo wari kuri telefone nijoro. None se nawe No, wagiyeho? ntabwo wari kuri telefone nijoro. Wavuganaga nande? Ubu izi zose ni Mwavuganaga impamvu zo ibiki? kugira ngo Si urukundo nyine wari urimo? Si urukundo wavuganaga n'umuntu? Ese ugutekereza yuko njye sinigeze nsinzira n'igitotsi n'iki na kimwe, kandi waraye kuri telefone ucata no mu diaspora? Ndabeshya? Wibwiye ko nari nasinziye? Ntabwo nari nasinziye, sinari nanasinze. Waraye ucata no mu diaspora, muvuga, wambara écouteurs, urangije uravuga ngo ndaryamye, ndaza kukuvugisha, ariko ntiwavuyeho ujya kuri chat. Ntabwo wasinziye mu ma saa 10? Ese iki ni ikibazo cyo kujya kuri telefone? Njye ni Hari ubwo wageze ujyaho ngo wumve navugiraga Sinagiyeho, no. Wacataga si biki? Ntabwo imitima, zana telefone yawe urebe, ntiwashoreye imitima kuri chat kuva Nyine hasi kugeza akira hejuru? pe. Ntabwo wimbwira ngo akira. Akira. Ntabwo narebuzwe muri Kutayemeye. telefone, ntabwo narebuzwe muri telefone yawe. Urumva uri imyoza. Ni imyozo se? Uri imyoza, uri imyoje uguze. Nugera iwanyu, nugera iwanyu, nusanga imyenda imeshe bayizinga itaruma, tuza mvuge, tuza mvuge. Iki se? Nugera iwanyu ugasanga n'imyenda imeshe bayizinga itumye, imbabura n'ibiri kwaka bahita bayizimya. Ubu icyo cyose ni imodoka gusa uri kuvugiraho? Ubu si imodoka, noneho ngeze no ku byanjye. Noneho sinari mubwiye ngo ibyanjye upakire uhereze umumotari azane ibyo utwika utwike. Mu minota itarenze ingahe, itangazo rigere kuba iwanyu, ubabwira yuko iriya nzu yanjye nyishaka, kugira ngo nkwereke ukuntu ibintu noneho biri sari. Wavuze? Ndavuze ngo ugende ubwira ab'iwanyu bari mu nzu yanjye ngo mwipange, mwitegure, mwimuke, Digidigi ashaka inzu ye. Kandi ubwo ndashoje, ndangije, ndekura. Uvuze ngo iki jo? Uretse, uvuze ngo iki? Umva nkubwire, chéri wanjye, imodoka wayinyimaga kuko yari itarangeraho. Iriya nzu namajije kuyigeramo, sibyo? Ahubwo nibeshye nkubona uzisunuza utwo tuzuru n'udutoki twawe ngo uje kuyitora. Uvuze ngo? Kuko icyakubaho wakibona. Iriya ntabwo akiri iyawe, iriya nzu yabaye iyanjye. Wanyumvishe neza? Ibyo byose uri kunkangisha, nkangisha ibyo utarampa, ibyo wampaye byose usetsa, reka rero uri mu modoka, inzu ni iyanjye baby. Nawe urabona ko bigusekeje, ariko nta n'isoni. Uti inzu ni iyanjye? Ni iyanjye. Ndagufite. Uretse kubona nagufite, mfite n'ibyo ngibyo bita ko wowe uri kuvuga ngo naraguhaye. Itonde gato we. Petit, cunga sana. Ndekura se nyine. N'undi utari wowe nahita ngufata nkagupfunyapfunya, nkagutamira, nkakumecura, nkwekenyero biti, ngahita ngucira ku buryo nguhindanya, urumva, nkakugira nk'ishashi. Kubw'ibyo rero utahanira ijambo, inzu si iyawe, inzu ni iyanjye, yubatse mu kibazo cya Jean Baptiste. Noneho n'akandi kantu utaruzi, sindakora mutation. Nibomba ko ushaka inzu, fata izo mpapuro noneho ugende ujye kubwira Jean Baptiste mukore mutation. Bitanabaye ibyo kandi munakomeje gushaka kuyibamo, nguhita mupanga ubukode 30 za buri kwezi, tayari kuri konti ya Jean Baptiste hagahita hameneka amafaranga. Ariko ibyo guterura isupu ngo urayimenaho, nahita nguseseka muri iri ntuzi, ugahinduka umusokoro. Imbwa gusa. Uranutse ngo ndimbwa. Ngewe nuko narezwe, ntabwo unaniwe kugutuka kuri imbwakazi, kandi igihe uzabaze nanabayeyo ngewe ntabwo ngewe ndi gusa, ntabwo ngewe nsenzanya. Ubu se nyobewe ko ari byo washakaga kuntega hariya kugira ngo nze mwangamange njye muri ibyo ngibyo?